Bumbashi akaba yarahamagaye bwa mbere muri ekipe y'igihugu Amavubi akina mu cyiciro cya kabiri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Hanyuma kandi ubwo araza kwagerera rimwe na Kwizera Georgia ukinira ekipe ya Rhode Island muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu cyiciro cya kabiri, ndetse na Samuel Guillette Leopold Marie ukina mu cyiciro cya kabiri mu Bubiligi. Hanyuma rero ubwo ejo itariki 12 hategerejwe mu gishabonere bakunda kwita Casemiro akina Iburayi mu gihugu cya Casemiro akina Iburayi akina muri Afrika muri Tunisia. No, Casemiro se ntiyagiye. Oya, baracya bari baje kumurambagiza ntago. Ntago aragiye Iburayi, acyari muri Tunisia. Aracyari muri Tunisia. Eh, ntago aragiye Iburayi Casemiro. Ahubwo baramurambagisha. Okay. Watubyaye ifoto ye muri weekend bakinaga. Let me check. Casemiro numvaga transfer ye yo muri chip ikomeye cyane muri Tunisia. Yeye ni stade akina muri stade Tunisia. Ni stade Tunisien. Transfer ye Iburayi ntago yakunze. Ari bagiye kumurambagiza. Oya, aracyariyo ko ni foto iheruka mu masaha 13 ashize. Urabona ko yari ari n'ubundi muri equipe ye ya Stade Tunisien. Ok, très bien. Ubu rero nawe araza kuba hagera ejo kimwe na Rwatubyaye Abdul, nawe wagarutse muri equipe y'igihugu nyuma y'igihe kirekire adahamagarwa. Hanyuma rero ku itariki 12 kandi ubwo n'ejo nanone nibwo mutsinze Ange Jimmy ukina muri Azerbaijan nibwo nawe azahagera muri kakina muri ekipe ya Zira FK. Ndetse kandi Imani Shimwe Emmanuel Mangwende, ahubwo Mangwende niwe wagiye muri ship. Rimasor nibyo. Hakaza kandi na Bizimana Jihad Capitaine, nawe uzahagera ku munsi w'ejo akina muri ekipe ya Krivibas Kri Riher yo mu gihugu cya Ukraine. Umusoro muhanga cyane kapiteni kipe cy'igwa Amavubi usobanuye ko ejo abakinnyi bose bazana bahageze. Nta mukinnyi uzahagera kwa gatatu kuko match y'Amavubi na Libya iri ku munsi wo kwa kane. Ni match ikomeye twantisipa cyane kwizigira. Mwabonye ko campaign yo guhamagarira abafana kuza kuri stade Amahoro yatangiye tangizwa na president wa federation y'umupira w'amaguru mu Rwanda na ministre wa sport. Yungamo ministre wa sport Bagana Nyirishema Rishari n'abandi ba influencers n'abanyamakuru abona ko abanyarwanda ni match dukeneye kuba duhari cyane muri stade Amahoro kubera ko ni match izaduha icyizere cyo kugera ku munsi wa nyuma w'izi qualification tugishaka qualif kuko turamutse tudatsinze iyi match bizanashoboka cyane ku mukino wa nyuma twaza gukina byararangiye. Ya ni ijambo rimwe kuko tuzagira igihe cyo kuganira kuri equipe nationale Amavubi. Aricyo wenda abantu bibaza kwizigira tuzabirambura n'amanalize ari deep cyangwa se igenjiramo cyane, ariko baravuga ngo biradusaba iki kugira ngo twikarifiye niko kantu abantu wenda bashaka cyane kumenya ari nacyo cyagakwire kubasunikira kuzaza stade Amahoro. Kuki mukwire kujya kuri stade Amahoro? Ya ijambo rya mbere tugomba kumenya neza ko ntabwo biri mu biganza byacu kubona qualification. Impamvu nuko kugeza ubu aho ibintu bihagaze turi guhatanira umwanya wa kabiri n'igihugu cya Bene, kubera ko Nigeria yo nyuma yo gutera amaga igihugu cya Libya qualification barayibonye. Twese rero kubera yuko tugomba guhatana hagati yacu na Bene kuri uwo mwanya wa kabiri, harimo ikintu cya mbere cyo kwibaza. Ese ubundi uzamuka kuko Ben ifite amanota 7 twe dufite 5, uzamuka ubundi agomba kuba ari uwa kangahe? Ni uwa kabiri gusa. Ntago turi aba kabiri, baraturusha abiri. Niki rero twakora ngo ayo manota 2 tuyakuremo? Twibuke yuko tutagifitanye match nabo ngo tuvuge ngo nitubitsindira tuzayakuramo. Match zacu na Ben 2 zararangiye, badutsinze imwe tubatsinda indi. Igishoboka rero twe twakora ni iki? Icyo twakontrola icyadufasha ni ukubanza twe gutsinda match 2 dusigaranye. Ariko sorry, ntabwo ifite amanota 7, ifite 6. Ifite 6. Badutsinze rimwe batsinda na Libya rimwe, batsinwa na Nigeria. Oh, natwe turabatsinda. Sorry. Baturusha rimwe. Sorry. So icyo twe dusabwa gukora ni iki kwanza? Twe nukubanza gutsinda uko biri kose, ntabwo bitandukanye cyane. Nukubanza gutsinda match yacu na Libya. Yego. Umunsi tuzaba turi gutsinda Libya, abo bazaba wenda bari gutsindwa tubisengere, niyo nama ntibiri mu biganza byacu. Nigeria yabonye qualification, tubanze dusaba Imana ngo nitsinde Bene, kandi birashoboka. Birashoboka cyane. Bazakina muri Côte d'Ivoire.
niba tsinda Benin twebwe tugatsinda Libya I Kigali ariyo mpamvu imacho banza ari crucial cyari ingenzi cyane tuzava ku manota 5 tugira 8 bo bari kuri 6 kuko batsinzwe na Nigeria ubwo nibyo twifuza ariko ndavuga ibyo twifuza now umunsi wa nyuma bazakina na Libya nabwo reka tuvuge ko batsinzwe na Libya tubare ko kuri Libya abanganyije ndi kuvuga ibyiza ku Rwanda nibanganya bazagira arindwi twe tuzaba twaragize 8 yego icyo gihe tuzagenda niyo Nigeria yadutsinda iyo ni scenario ya mbere yego igihe batsinwa na Nigeria bakanganya na Libya yego ariko twe twatwatsinze Libya tugatsinda rwana Nigeria tugatsindwa nta kibazo nta kibazo twagira 8 bakagira 7 uburyo bwa kabiri bushoboka ni giye twa ibintu byose birahera kuri match ya Libya tubanze dutsinde Libya tugira 8 batsindwa na Nigeria nabyo birashoboka bagume kuri 6 wenda umunsi wa nyuma batsinde Libya bazamuka bave kuri 6 bagira 9 twe tuzaba dusabwa byibura gushaka iranije inota ekipe ya Nigeria buretse hanyuma iryo nota ryo kuri Nigeria riziyongeraho tugira 9 nabo bafite 9 icyo gihe nibo bagenda yego uri kumva logique kubera ko bahita bareba ngo niba munganyije amanota match zabahuje ninde witwaye neza twaratsinze rimwe batsinda rimwe ariko bo badutsinze ibitego bitatu kubusa twebwe tubatsinda ibitego bibiri kuri kimwe bahita bareba ngo twanganyije amanota ariko ku bitego twazigamye muri zo match zaduhuje baturi imbere amahirwe rero yaduha kujya muri qualification gutsinda Libya kandi ibitego gutsinda Libya Nigeria no gutsinda Libya ariko tubanze duhere kuri Libya d'abord all in all uenda kujya muri afuko nibyo libira tu benira tu amahirwe ariko uburya ntabwo ikuzo rirangirira kujya muri kane ekipe y'igihugu amavubi gutsinda Libya ni shema cyane tutitaye ngo tuzajya muri kane cyane tuzajyayo gutsindira mu rugo nkuko twatsinze Benin tugatsinda Libya muri qualification za afcon ni shema ni ikuzo ku Rwanda bituzamura reka dushira ku mwanya mwiza ku rutonde ngaruka kwezi rwa FIFA reka turyohera ni celebration moments mutwatsinze igitego bizaturyohera so dufite impamvu nyinshi zo kujya muri stade amahoro kureba match y'u Rwanda tutena no kuri qualification kuba twajya muri afcon cyangwa tutajyayo kuko no kuba turi ku mwanya wa gatatu kugeza ubu ngubu hari amakosa hari bitaragenze neza mu mikino nyine ubone match twakoze we ikosa ni match yari biya muri Libya iri yari match yo gutsinda ko twakira tuzagira umwanya wa anyways byabi hari byose abanyarwanda barasabwa kwitabira match nta kibazo gihari mu gihe bigishoboka mu mibare kandi urumva ko byegeranye cyane 6-5 nta gikuba cyari cyacika dutsinze match yari biya ndahamya neza batsinzwe na Nigeria bya bitangiye ko nabo bagaranti Libya bazayitsinda nta nicyavuga ko tutatsindira muri Nigeria none se yarare none yatsinze ko Dubai erega tuzakira Nigeria ifite qualification icyaba cyose ntitwagiye kunganya na ntuza ni yabuze gato iri kumwe nabo ntitwari tunganyije na Senegal bakadusira penalty ku isegonda rya nyuma umupira ikintu kitararangira ntago uvuga ko cyarangiye twihe icyizere tuzafa n'ikipe turebe ko bizaba hanyuma reka nce muri resultats z'icyiciro cya kabiri kubera ko abantu benshi bajya bazitubaza mu cyiciro cya kabiri ikipe ya